Aramutse neza muraho mwese. Ndishimye kubona uyu mwanya, namwe mwese mbashimira kuba muri hano kugira ngo iyi nama y'umushyikirano ishobore kugenda neza kandi bifite icyo bimariye igihugu cyacu. Nk'uko byavuzwe, iyi ni inama ibaye kenshi kandi buri uko ibaye ibyaganiriwemo, ibyemezo byafashwe bigenda bigira uburyo biduteza intambwe ndetse ndende ituganisha ku bindi biganiro n'ibindi bikorwa, bityo igihugu kigakomeza gutera imbere uko bikwiye. Ibyo byose tujya gutangira urwo rugendo twashingiraga ku gushaka kwigira nk'abantu, nk'igihugu, ku buryo tutabaho bitewe n'amahirwe twagize kubera ko ari uwatugiriye imbabazi agashaka kudufasha, yaba yabuze bikatugiraho ingaruka zitari nziza kandi mwese muzi. Kwigira rero niyo ntego, niwo mugambi, niyo nshingano twese dufite, dukwiriye kuba dufite. Umushyikirano rero uhuza inzego nyinshi zitandukanye, iza leta, iz'abikorera, civil society, ndetse n'abaturarwanda gusa bihitiraga kenshi turabatumira nabo bakaza bakaba batanga ibitekerezo byabo. Ibyo byose imibare iragenda yerekana ko twagiye dutera intambwe. Hari imibare y'abavuye mu bukene n'abo tugejeje aho bashobora kwigira bagahera aho bagakomeza inzira yo gutera imbere. Ibyo byose bigenda bigaragara. Ariko igihugu nk'icyacu, u Rwanda, ibibazo ndetse n'amahirwe twaba dufite byose ubishyize hamwe, imiterere yacu ntabwo twakumva bihagije ngo twateye intambwe. Dushaka kongeraho gutera indi ntambwe, gutera intambwe ndende kurusha iya mbere, kandi kubihozaho nibwo buryo twabaho.
nibwo igihugu cyabaho. Nta bundi buryo. Ubundi buryo ni ukwemera tukaba abihebye gusa, tukavuga ko ubukene, umwiryane, politike mbi ntacyo bidutwaye, tukabaho dutyo nk'uko byigeze no kubaho n'ubundi, byabayeho imyaka myinshi. Niba ibyo ntacyo bitwaye, ubwo abantu bakwikomereza nyine uko bisanzwe. Ariko niba ari abantu bashaka kwiha agaciro, bashaka kwigezaho bakwiriye kuba bagera, bakwiye gukoresha uburyo bwose buriho, ari ubwo twifitemo, ari uburi ku isi dushobora gusangira buturutse n'ahandi, icyo gihe bifite icyo bidusaba kinini, ndetse byasaba na bamwe kudasinzira rwose, bikakuraza amaso ureba, ariko kurushaho unatekereza icyatuma utera intambwe mu nzira y'amajyambere, cyangwa se nk'abayobozi uko uyitera niko ubigezaho n'abandi, cyane cyane abo tuyobora. Abaturarwanda baba baduhanze amaso nk'abayobozi, ibyo dukora byose baba badutezeho byinshi, inkunga yatuma bitari ukuramuka gusa, cyangwa nta n'ufite n'icyizere ko ari buramuke. Kuramuka bikaba ngombwa, kuramuka neza bikaba ngombwa, kandi bigahoraho, kubera ko niko abantu bakwiriye kuba bakora, niko bikwiye kuba bimeze, niko tunayibona na henshi handi ku isi. Ku isi tubona ibyiza twifuza, bateye imbere, hari bamwe muri bo batangiriye nk'aho turi, cyangwa nyuma yaho, kuba barashoboye guhindura imibereho, ubuzima, iterambere ry'igihugu, ntabwo ari uko baremwe bitandukanye n'uko twebwe twaremwe. Twese dufite inkomoko, dufite aho duturuka, ntabwo hatandukanye ku isi. Abantu uko babayeho ni bimwe. Impamvu byagera hagati rero bigahinduka, bamwe bagasa nk'aho baremye abandi, ntabwo ari byo, nta nubwo mukwiriye kuba mwabyemera. ariko kubyemera ni ugushaka kuguma aho uri hatameze neza, ukumva ntacyo bigutwaye. Iyi nama y'umushyikirano rero ni ukugira ngo mu biganiro byose turi bugezweho mu mateka y'uyu mushyikirano ndetse n'amateka y'igihugu cyacu, tugira icyo tubivanamo, bitwibutsa, dushingiraho dukora ibyo dukwiriye kuba dukora.
birimo gushakisha imbaraga za buri wese tukazishyira hamwe igihugu kigatera imbere. Ubwo harimo abantu bose n'ibidutandukanyije ibyo ari byo byose kubirenga tukabivanamo kujya hamwe tugakoresha imbaraga zimwe ku gihugu kugira ngo gitere imbere. Aho rero harimo no gufata inshingano. Gufata inshingano cyane cyane ku bayobozi kugira ngo ibyo dukora, ibyo dukwiye kuba tugeza ku bo tuyobora, igihe nikigera tube twabibazwa, tubazwe tuti wemeye inshingano, iyi nshingano isaba ibi, turabizi, wahawe amikoro ameza atya mu nyungu z'Abanyarwanda bose, ibyo wabigenje ute? Ayo mikoro wayakoresheje ute? Wayagize ayawe gusa cyangwa wayakoresheje ku buryo bigera kubo byari bigenewe? Icyo ntabwo dukwiye kukinyura uruhande n'umunsi n'umwe. Kubazwa ibyo dushinze tukabisobanura, ndetse byaba ngombwa tukabyishyura igihe tutashoboye kubisobanura ko byakoreshejwe muri izo nyungu rusange. Kandi bikunze kubaho kenshi, bibaho kenshi ndetse rimwe na rimwe bamwe bakagira amahirwe ntibamenyekane, cyangwa ibyo bakoze bitari byo ntibimenyekane, ariko dukwiye gukomeza umuco, aho byamenyekanye umuntu akwiye kubibazwa, akwiye kubihanirwa. Ndetse ibi ndabivugira ko hari ibintu byinshi twashoboye gukemura, hari ndetse bijyanye n'umuco twahinduye hirya no hino, ariko hari ibindi byanga bigakomeza kandi birangiza, bituma tudatera intambwe ndende mu gukemura ibibazo by'igihugu n'Abanyarwanda. Ntanze urugero rworoshye rwihuse, mugomba kuba mubizi mwese, ibintu bijyanye n'imishinga. Imishinga isaba ibintu byinshi, kuyitegura no kuyishyira mu bikorwa. Ugasanga umushinga warateguwe ariko utegurwa bituzuye, kubera ko niba ari urwego runuru rubishinzwe mbere y'abandi, ugasanga urwo rwego ntabwo rwakoranye n'izindi nzego bakwiriye kuba bafatanije kugira ngo bategure uwo mushinga. Icya kabiri, niba n'umushinga watangiye, ukwiriye gukurikiranwa, kureba ko ugenda uko byari bikwiye kuba bigenda. Ugasanga kenshi
umushinga uraho waba wahagaze waba ugenda nabi waba ugenda buhoro ntawe ubizi ntawe akurikiranye kugira ngo ibintu bijye mu buryo ibyo ni ibintu tumaranye imyaka myinshi aho tubereye n'intambwe yatewe ikaba intambwe ntoya cyane cyangwa se igaterwa umunsi umwe undi munsi bikaba byibagiranye ibyo nagira ngo tugende tubishakira umuti tubigeza ku musozo wabyo bigomba kugira ubwo bihagarara ntabwo byahoraho bityo iteka cyangwa se uburyo bwo kubikurikirana no kubaza abantu bisobanura akaba ari wo urushaho intambwe bikajya mu bikorwa tukamenya ko bitagenze neza byose biba bifite uwo bishinzwe akabibazwa vuba na bwangu bidakomye no gutinda ibyo ndabibibutsa kandi ndabibasaba tugomba gushaka uburyo ibyo birangira hari ibindi byinshi bikorwa nabi bikavanga bikazanamo leta bikazanamo abikorera bikazanamo ugasanga umushinga waratangiye urakorwa uragenda nabi hari imishinga myinshi tuzi iriho n'ubu ngubu byose nirwa mbirondora ugasanga umushinga wagomba gukorwa mu myaka 2 uri mu wa gatatu uri mu mwaka wa gatatu uri mu wa 4 ntacyo ubona kivamo ariko abantu bagakomeza nkaho ntacyo bitwaye ibyo rwose bikwiriye guhagarara ubwo ni umwanya mbonye wo kubwira abantu mwese muri hano uko mungana kugira ngo tubishakire uko byarangira vuba ndetse ugasanga abakora mu mushinga abaturage bakwiriye kuba bishyurwa ubundi nta kibazo bafite abayobora imishinga ndetse harimo n'abikorera bo barahembwa imishahara barafite inyungu zabo ariko ukora wa buri munsi wa wundi umuturage ntacyo ahabwa wazabaza bakakubwira ibibazo byari bihari ariko niba byari biherewe kuki wahembwe kuki waba warahembwe wowe umuturage wakoraga ntahembwe ejo bundi aha mu minsi mikuru gihe cya noheri n'ubunani tuvuyemo hari ahantu hatandukanye abaturage bari bagiye kugumuka kubera ko ababayobora bayoboye iyo mishinga baba aba private sector cyangwa government bo bari mu bwangu bashaka kwigendera ngo bajye mu kuruhuka ariko umuturage buri munsi yatwariraga umwanya kugira igikorwa akora we mukamusiga aho ngaho ntacyo mumwishyuye icyo kigomba guhagarara byanze bikunze cyangwa se abantu bagomba kubibazwa bakabyishyura niba biri mu mujyi wa Kigali meya n'abandi bayobozi ku
ukwiye kubibazwa. Ibazwa ntabwo ari ukubazwa gusangura kubaza usubiza icyo ushaka, kubibaza mvuga urakwiye kubihanirwa. Ubwo ni urugero ntanze, ariko n'ahandi ahari hose, no muri za minisiteri, aho mufite uruhare mu bikorwa, mu baturage, mujye mubikurikirana murebe ko ibintu bigenda mu buryo uko bikwiye. Niba havutse ikibazo, icyo kibazo kirasobanurwa, abantu barasobanura, abantu bakabyumva, ibyo nta ngorane ikwiriye kubihari. Kuri ibyo by'uruhande rutureba ku buryo bw'umwihariko nk'u Rwanda, reka mbihagaritse aha. U Rwanda n'ibibazo byacu, hari ibibazo byinshi rwose dufitemo uruhare twebwe bitureba. Ntabwo twavuga ngo hari undi wabiduteye, ni twebwe twiteye ibyo bibazo, dukwiye kuba tubishakira umuti, ntitugire abo tureba ahandi ngo twibwire ko aribo bazadushakira umuti cyangwa aribo babiduteye. Ibyo ni byo nsorezaho mbabwira ku bijyanye n'igihugu cyacu. Ariko igihugu cyacu gifite amateka maremare kandi atari meza. Uhereye mu myaka hirya aho muri iki kinyejana twarangije, bigakomeza no muri iki ngiki. Ibyo bibazo muri ayo mateka ni ibituruka hanze. Igihe rero dushaka gukemura ibibazo byacu binavugaga bitureba nk'igihugu, dukwiye no kuba twibuka iteka ko hari ibikomoka muri twe, hari n'ibikomoka hanze. Ndetse ibikomoka hanze, wenda reka mbigabanye mbigire 50% 50%. Ariko ibituruka hanze byo biranakaze kurusha. Niho rero navugiraga bya bundi bwa mbere, kuvuga ngo ikintu cyo kugira ngo mwemere ko mwabaho kubera abandi ni icyaha, dukwiye kukigira icyaha. Ntabwo twaremwe n'abantu abo ari bo bose, ntabo. It doesn't matter how powerful you are, it doesn't matter how rich you are, it doesn't matter how willing you are to use it to wrong ends. We, from a small country like Rwanda, we should be able to stand up to that. Kuri jye ibi ngibi tuvuga by'amajyambere, byaje mu mushyikirano, twavuze poroje zitagenda neza, biki, okay, nibitureba tugomba gukosora. Ariko ntabwo wabikosora neza utafite kumva aho uva n'aho ujya n'icyo uri cyo n'ikikugize icyo uri cyo. Muri aya mateka rero agenda agashingiramo ibintu byinshi. Ku Rwanda byo ngira ngo ni umwihariko ku isi yose, ngira ngo nitwe dufite
ibiteye gutyo bikaze twifitiye nk'ibibazo byacu ariko dufite nk'ibibazo duterwa n'abandi. Reka mpere ku bibazo by'akarere turimo. Muzi ibibazo tumaranye iminsi imyaka bijyanye n'abaturanyi bo muri Congo, ndetse rimwe na rimwe hakajyamo ibijyanye n'abaturanyi b'amajyepfo mu Burundi, kubera ko bahisemo kuba ubundi uko nari mbizi mu mateka abanyarwanda n'abarundi babita ko ari impanga. Ubundi ni impanga. We are supposed to be twins literally. Ariko abarundi bo bahisemo kuvuga ngo no, ntabwo tugishaka mwebwe ko tuba impanga, turashaka kuba impanga n'abanyekongo. Okay, nta kibazo ufitanye nabyo. Niba umuntu afite guhitamo uwavukana nawe cyangwa wabana nawe impanga, ibyo ntacyo nabikorera yewe, urabyemera. Ariko uko kuba impanga cyane cyane kurimo politike mbi, politike yo kwiyanga no kwanga abandi, ibyo bakabihuriraho. Ibi ndabivuga ntabwo ari ibanga, kuko ubwabo barabyivugira abayobozi b'ibyo bihugu. Nta kintu gishya nahimbye, ntacyo ndi buvuge gishaka abantu gukurikirana ngo ariko ibyo yavuze nibyo, cyangwa niba ushaka kumenya ko ari byo, jya utega amatwi wumve ibyo bakubwira bo ubwabo. Ntabwo rero twajya gushakisha ahandi. Izi ntambara zimaze iminsi, icyambere nagira ngo rwose mbisubiremo mbivugire aha mwumva, uzi ko wumva ko nshobora no kuba mbeshya ampakanye rwose ndishimana ntagira umva. Tubivuze kenshi, tubibwiye abantu benshi, barabizi ntibabihakana, ariko bakabivaho bakajya ku bindi. Iyi ntambara yo muri Congo mureba ntabwo yatangijwe n'u Rwanda, ntabwo yaturutse mu Rwanda. Rwose mubyandike, mubisuzume, mubikurikirane, ababishidikanyaho murabimenya ukuri kwabo. Intambara yaturutse ahandi, ntabwo yaturutse hano mu Rwanda. Aho handi sinirwa mpasubiramo, narahavuze sinirwa nongera kuhasubiramo. Yaturutse kuri Congo, ariko ituruka n'ahandi. Uko babigenje hagati yabo ibyo ntabwo bindeba. Ariko muri Congo ikibazo u Rwanda rufitemo ni iki? Ikibazo u Rwanda rufite muri Congo kijyanye n'interahamwe ziri hariya na politiki na ideology ishingiye kuri genocide, kandi bigahora iteka batunga u Rwanda urutoki ngo turaje tubagenze nk'uko twabagenje ubushize. Ubushize murabuzi ko byabaye, ubushize murakuzi.
sinzi niba mutegereje aba ubushize abo bwahitanye kuba aribo babyivugira. Ibyo rero nabyo bikongera ibyo navugaga bituruka hanze, bikaba ko turi muri Congo gushaka amabuye y'agaciro, ko aricyo gituma dufitanye ibibazo na Congo. Bikaba ko u Rwanda rwacu ari rutoya dushaka kujya muri Congo kugira ngo turwagure. Impamvu zikaba nyinshi, bakahimba impamvu, ariko bakanyura iruhande rw'ikibazo kimwe bazi nabo bagizemo uruhare, kijyanye n'interahamwe ziri hariya muri Congo. Interahamwe zari zaratujwe, interahamwe zahawe imbunda zigisha, ari abari basanzwe babizi, abashya bagirwa ingabo za Congo cyangwa se ku rundi ruhande zirakora. Loni UN ijya gushyira ziriya ngabo za UN muri Congo, MONUSCO, mwibwira ko bazishyiriye kugira ngo bigende gute? Kuki barinze gushyirayo ingabo za Loni muri Congo? Ariko kugeza n'ubu iyo uvuga Loni rero ntabwo umuntu yumva neza icyo uba uvuga, cyangwa iyo uvuga international community, whether UN or international community, they more or less add up to nothing, because the UN is everybody, but at the same time it is nobody. The international community is all of us, but actually it is none of us when it comes to some of these problems. So you don't know who to hold responsible. Who is supposed to be held responsible? In the end, the convenient path is to find a culprit, to find somebody who is responsible, and that becomes Rwanda. When you talk about Rwanda, you know what you're talking about. It is this small country of ours, you, me, and others. But when you say international community, you really, who are you talking about? Now, that force was put there. I just use a simple explanation, try and cut the long story short. Many times, I meet ambassadors of countries credited here, either based here or based outside. Or I meet government ministers of different countries. And when you are talking about this problem of Congo, one of the many questions they ask is always, how many Interahamwe are there in Congo? How many FDLR?
In other words, what they are trying to say is, you have turned it into such a big problem when actually they say some of them are old. They are 90 years old. I say, but if you are saying they are 90 years old, it means they are there. But to become 90 years old, if you have children that you train and put in their heads this kind of ideology, and they end up being militias or fighters within FDLR, I mean, how does being 90 years old become irrelevant? How? So they ask me, how many? The easiest answer for me sometimes is, why don't you ask the UN forces you put there? You sent these forces to go and deal with this problem, among others. So they should really be telling you how many or what they are doing. Second, I answer them on issue of hate speech. How do you count the numbers? If the president of the country, that is Congo, or his assistants or heads of different institutions publicly talk about genocide, talk about attacking Rwanda, talk about all kinds of things as relates to genocide ideology. How do you count that in numbers? So you tell me how many give such a speech? Well, I also tell you, even if you think there are few who give such a speech, there are millions who are listening. And among them, they are recruited into that, and they become part of the threat that Rwanda faces. Others come and say, yeah, but Rwanda, I think you are strong enough. I have not understood the meaning. I say, strong enough to do what? To sit back and be run over? I said, is that what you do in your own countries? I wish I was actually strong enough. I'm not. I wish I was strong at all. Then I would, take such threats as simple as something I can deal with as and when I need to do that. But I'm not, because I'm not in the end, because I even depend on you. One day you decide these people in international community, they have, I think they took things literally. They are helpful. I would say they are helpful. They have been supportive. But they even are supportive in creating problems for us. They are helpful in one sense of solving the problems, and helpful in another sense of creating problems for us.
the amount of threats we come under on a daily basis. We will do this if you don't do this. We will do that if you don't do that. You know, sometimes you feel choked by this kind of, but instead of being choked by all of that, I will be choked by just being defiant and telling you to go to hell. You can't create problems for me, at the same time come and blame me for these problems, and then start threatening me. How? How? It's a daily thing. It's a regular thing. It becomes the conversation. Instead of addressing the problem the way it should be, you know, these Congolese are very lucky. This Tshisekedi man who stands there and abuses people and threatens and does that, and then in the end, this same international community comes to me and says, yeah, you see, you know, you need to do this, you need, I say, what? And I tell them, don't you realize that by doing that, you are actually emboldening this person not to find a solution to their problems, or whatever problems that are between us and them. You treat a country or a president or a government like a spoiled child. You look back and ask, you know, check. There is no blame that ever goes to the very people who created this problem and who continue in the same problem. But when it comes to Rwanda, it's our problems we are blamed for, and it's their problems we are blamed for. So we are blamed for two kinds of problems. Our own, we may have our own problems that for sure we will own up and deal with that. But how do we deal with the blame for other people's problem they should be owning up to and dealing with? How do we deal with that? Just by threats? You come threaten people, I will do this. Well, some of them did whatever they did. But I hesitate to tell them, I say, okay, you did that, so what did you get out of it? Whatever you did, what did you get out of it? The situation just got to us. And for me, from the beginning, it was obvious it was going to get worse because you are not addressing the root cause of the problem. Instead, you are just massaging the people who are actually behind these problems. So how does the world expect us to behave? Just listen to them and do whatever they ask us to do, even if it is leading to our own destruction? Let me tell you, it's really not for our existence, for our well-being, for if somebody intends to create these problems for us, we don't expect we don't expect to be asked
to ask for favors from the ones who are causing these problems to us. We are not going to ask for a favor. Well, maybe someday, when there are people who are like we have been decades and hundreds of years ago, maybe those people, because who knows, we can always, through such manipulations and so on, have people emerge who think that is the way we should live. Maybe, I don't know, but in some of us' lifetime, in our lifetime, some of us will try and stand up to that. So this problem, by the way, if we were really in Congo for minerals, we would be 100 times richer than we are now. But I think also why we are, and you know, I saw recently people sort of celebrating, say, you see, we have always said Rwanda is in Congo and they have been denying, now they have, no, that is nonsense. I think people who are being told are not listening. And what they have been told for years, they have not been listening, because I've been asked thousands of times, you say, is Rwanda in Congo? There is something that says everything you need to know about defensive measures we took to deal with that threat coming from Eastern Congo or from Congo. Now, my answer, simple answer, which says everything, has always been, if you ask me whether we are in Congo, do you first ask yourself, why would Rwanda be in Congo? Then you would get the answer without asking me. If you ask yourself that this Rwanda, which is accused of being in Congo, why this accusation? First of all, it is not about minerals, that one is aside, for sure. It's not for any other thing, for sure. Except we have told you for the last 30 years about the threats coming from Congo to do with our security, and those threats have materialized several times. You just don't want to see it, you don't want to hear it. So, but what are they looking for? When they're asking you, are you in Congo? Are you in Congo? Either you say no, and the question of defensive measures we took are also seen as if they are not there. And if you say yes, that becomes the only problem in the world to deal with. Even legally, the lawyers who are here, you see the Minister of Justice, if you say yes, every other problem will disappear. They'll just take you on saying, yes, you are there. So every problem, in fact, you will have made it easier for them to load the problems of Congo on your shoulders now.
That's it. So you saw one time a journalist asked me, say, "Are you in the CNN?" It was, I must have seen it. And when I said, "I don't know," simply, that is really technically not an answer I should have given. But also technically, it is an answer that would not take me to court. So, how do you prosecute an ignorant man who doesn't know what you're even talking about? It becomes difficult. So, but this whole back and forth thing has trivialized the real issue. The real problem has been trivialized. But there are big issues to deal with. Congo must own up. They have responsibilities and must not transfer their responsibilities to Rwanda. We're not responsible for Congo. The history and whatever it is, that one, people can make their own judgment. But we cannot carry our own problems and carry Congo's problems. No. And for protecting our people, that one we shall. There's no question about it. But there is more unfairness to this world. Anyway, let me reserve some other comments for another time. And give space for other things. But I thought I needed to give you a bit of what is on people's minds, but this is also not what we are talking about. I don't think this is a problem that is not that cannot find an answer, that cannot find a resolution. I don't think so. There is a way to resolve this matter, but people just don't want to resolve it. Maybe it also becomes an industry for some people to keep having a war going on, and there are lots of benefits to some people. But otherwise, if you address the root causes, and they are known, and simply put responsibility where it belongs, and accountability, I think this problem can be resolved, the Congo problem. And must be looked at holistically, how it is the whole of Congo, it's the region, it's Rwanda, Congo, it is. All right, so thank you very much, and I hope we have started the year, everyone, on a good note. After a long break and so on, now we are back to business. So we should do just that. Thank you very much.